Niba uzampeka mpamye umugongo, niba uzanyica nshukurira none, niba uzancutsa ntakiri bucuracudika n'abazancecekesha. Windindiza ndarushye ndambiye imbere umbeshye, niba uzampeka mpamye umugongo ngabire nganze cyangwa unjugunye njorwe. Mpamiriza impamo mpishurire n'impamvu uhora umpunga umpisha umpana ahantu unyita ibitabaho. Niba uzampeka mpamye umugongo mwami uganje ngabire itaganda, nubwo utakambiye utabimbwiye ngo ukorere utankoresha. Ndambiwe iki cyago rero cyice nyambura icyasha nyambika icyiza niba ubona kinkwiye. Niba uzampeka mpamye umugongo mpindurire indaro ndambiwe iyi ndindiza. Nacumuye iki mucunguzi gituma data unshurika ukancurura ukangabira inyambo, ako ka mwanya ukanyaga ukampa impamba ntarayumva impumeko ukayimpubuza wayimpaye. Nagusenze ubudasiba none ndinze nsaza nsesimba nsaba za misa wansabye narazisenze zose ngusabye nsezeranya kuzansanira umusazirwa dore ko atari inzinzi ari yayindi yawe bayitonga utarayitaha. Niba uzampeka mpamye umugongo ndeke nduhuke, untize iyi miturirwa nyitahe numve mve mu mvune, ko wandemye ku bushake bwinshi ushimye guhora bancucubikanya nikoreye agataro umutomo wawe atendera umugongo. Niba uzampeka mpamye umugongo ndema amaguru ndema amaboko, ese koko dawe ushimye koko mba umucanshuro byacika nkicuruza? Ese niwe ushima ko nirirwa njijisha abawe jambo mbajujubya mbiba? Ese aha nicaye nsaba umuhisi nzaho umugenzi urabikunda mbikomeze? Uri umuhanzi uri umuhanga wampaye inganzo ngaho teka ijabiro jugunya umujinya tuganire ibi. Ese uzadusura ryari? Mva nangera niba imyaka 1000 ihura n'umutago umwe kuri wowe, aho waza mu cyumweru ubuvivi bwanjye bwo bwaguca iryera. Naratuje bitabaho ubu natoboye ngo nkubaze nibikunda unsubize nseruke nseka kuko ndarushye. Niba uzampeka mpamye umugongo umpe impano mpunzi impuha umpe n'impamvu y'ibi nshira impumu, dore imyaka ni 1000 nkoma inyuma ntunyumve ukanyima ntunkize ukanyikinga ukanteza itorero baturiye igituma adatoshye ntajya atura, igituma adasubizwa ngo arasaba akanasambana. Mbese igisobe n'igisuzuguriro Mana wasanze kuba insiga ari byo byasigiriza ubwo budasa usanganwa. Nsubizaga ndabaza niko se mwami wowe dutera ijabo ryo gukorera ijuru nk'ubu nkujoye wajurira nta wacu ndi incike n'amakuru nzi igice. Umubyeyi umbyara ari igicibwa yaracuditse n'aya mico yo gucucura abiciraho atunzwe no gutanga atangira ikiranguzo bwa buzima bwe, naho data ari umurwanyi ari umurwayi igisambo ruharwa atunzwe n'utw'abandi. None dore nanjye ungize indara bigundu ndaranyije n'intugunda, naho gutaho nagatashye n'amatongo, abo nakwitabaje n'abatindi, abo twagacuditse n'abacanshuro, nkora iki mbeho nte ko naho nagaciye wahaciye ukahacengeye ikintunze cyose ukacyita icyaha, igihembo cyanjye kikaba ikiboko. Ese utandenganyije ubuntu utanjijisha ndamye ndendeke nde ko njye binshobeye? Inshuti zanjye zose wazirunduriye mu mayira, uzima kwihaza uziha kwiheba, waha gupfa bakifumbase mapfubyi bataramanye n'ubutindi batongana n'ubutunzi, bakuvumera ku gahera ngo batanakuvuga ngo kuko wabavuma ukabavaho ukazanabashora ku bushake muri wa muriro wawe umwe utazima wabaye urwitwazo ngo rwo kuduhahamura ngo dukunde tuguhishire udushenguze ishavu. Ibyo njye simbikangwa nta muriro nzi urenze ino nzara inzonga nuko inzangano zinzabya. Mbe mwamuganje ijabiro, niba uzampeka mpamye umugongo uhindure intekerezo ujye ahagaragara twikoranye tugusure tugire inama n'icyo ubereye Imana mwami nkunda. Udutungisha ibyo dutunze uduhungisha ibyo dushaka udushyire ku rwego twese rwiza rwizihira burugukore. Ariko se Mana aho nahereye nisiba nisararanga aya masaha unsuye ukansanga, aka karuri kanjye ukagasenya ukahansanga, aka ka mudasobwa ugaterura ugakubita hasi ukambaza ibyo ndimo sinasarase, ukansaba nawe kuguheka ibitajishuka, sinashaka ibyo nsubiza nkabibura ukanseka. Mwamuganje sinakubereye intumwa nto wantumye ikantarange mu misozi n'ibisiza mu bikombe n'ibibaya ndaza ndatumika, sinaregeraga erega twaganiraga uri umutaramyi ndakuzi nturi igifura, ibi ntibikurakaze ngo mbabaze umbambishe mbabare nyitumire ntahe, gusa ndabirya nagusabiye mu butayu uzabyigeho byose uzambwira, reka ntahe cyangwa nawe umpamagare ntahe, oya nisubiye reka mbanze nsige nsanga aho nasize hakurya ku misozi basirisimba basenga, mbasomere ibyo nasanze mbakundisha ibyo bakunze babikomereho babizi. Niba uzampeka mpamye umugongo nshuti nshima nganje ingannye, reka uburyarya hamye ibizima ukunde rutigisa-nyanja, ehe ibi byo ni ubusizi nasukaga si ukuri nagutozaga ni ubuhanzi bwambazaga, gana Imana uyikorere bigikunda uyishake bigishoboka, niba uzayiheka uyihomye umugongo kuko si umuntu ngo urabeshya. Gira Imana Mana nziza. N'Umushanana Record.